tuganongere ngo usuhuze kandi ntabwo ushimira aho udahema kubana natwe amakuru n'ibiganiro bya buri munsi ni amakuru rero duhora tunyuza hano ku ibara ati yaba amakuru agendanye na politiki amakuru y'umutekano n'ibintu bigiye binyuranye amakuru tugenda tuyabagezaho akanyayako kandi ubu rero reka ngu shimire aho udahema kubana natwe kandi nkifuriza kujya gukomeza kubana natwe kugira ngo ugire ibyo wunguka muri aya makuru tujye kubabwira kubabwira rero kwibaza ku mpamvu irihishe inyuma y'ibihano bishya byafatiwe rero abasirikare bakuru barimo n aya ni makuru rero turaza kubabwira yuko igisigaye cya congo efandisi cyaje kwemeza ko cyaje kwaka ubufasha mu bihugu bigize umuryango saa kugira ngo ubashe kuba wayifasha kurwanya umutwe mu makumyabiri na gatatu rero reka tudatinze duhere amakuru yacu ku nyunguru ku buryo burambuye duhera ku nkuru iri kuvuga rero ku kihishe inyuma y'ibihano kwibaza rero kwihishe inyuma y'ibihano bishya byafatiwe abasirikare bakuru barimo nabo ntab'u rwanda ni mu gihe u rwanda rukomeje kwitirirwa intambara n'umutwe wa bibiri na makumyabiri na gatatu aho rero ugizwe n'abanyekongo bavuga ko barwanira uburenganzira mu gihugu cyabo cya kongo noneho biravugwa ko leta zunze ubumwe za amerika ubwongereza ndetse n'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i burayi bw'i burayi bagiye gushyiraho ibihano bishya ku basirikare bakuru barimo Rwanda aradiyefu amakuru atangwa na bamwe umu badiporomate avuga ko ku ruhande rw'abagiye gufatirwa ibihano bishya harimo abayoboye igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo icy'u rwanda umutwe w’iterabwoba urwanya leta ya uganda wa ADf nk'uko rero bitangazwa na BBC ngo abagiye gufatirwa ibihano barashinjwa kugira uruhare mu ntambara zikomeye zikomeje kuyogoza uburasirazuba bwa repubulika ihana demokarasi ya kongo aho zimaze rero zimaze gufata uhitana benshi kandi abandi bakaba baravuye mu byabo ndetse n'ubu bahi bagihunga aya mahanga atangaje bi mu gihe habaye ibiganiro haba ku rwego rw'akarere ndetse Afrika byiga ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazo bwa kongo gusa ntacyo byatanze kuko imyanzuro yafatiwemo itigeze yubahirizwa cyane cyane ko imiryango ikomeye imirwano ikomeye hagati ya makumyabiri na gatatu n'ingabo za congo ikomeje ndetse n'abafatanyabikorwa bazo barimo n'ingabo zaturutse birimo birabera rero mu duce two mu nkengero z'umujyi wa saki uhana imbibe n'uwagoma impande zombi zitana zitana zitanabamwana kuwanze kubahiriza amasezerano yab'i nayirobi ruanda n'ibijumbura hakwiyongeraho n'imyanzuro iherutse gufatirwa muri etiyopiya konka ikomeje gushinja u rwanda Rombura, gu anda, gufasha umutwe23 ukomeje kuzonga ingabo zayo izinyaga izin ibice izin birimo izin imiji ikomeye gusa urwanda rwakunze guhakana bufasha ndetse rutanga na

kigamije kurushoramo mu ntambara umutwe wa makumyabiri na gatatu wahakanye iby'ubufasha uhabwa n'u rwanda uvuga ko ari abanyekongo barwanira uburenganzira bwabo mu gihugu cyabo uyu mutwe wakunze gutanga abagabo biciye mu matangazo ndetse no mu biganiro bitandukanye ugaragaza ko udashyize imbere inzira y'intambara ahubwo wifuza ku kibazo cyakemuka binyuze mu mahoro ndetse n'ibiga ariko mu gihe rero ariko mu gihe utewe ugomba kwitabara mu buryo bwose si ibyo gusa kandi uyu mutwe wakomeje uvuga ko impamvu yatumye wongera kubura intambara kuri leta ya kongo yakomeje kuyirenza ingohe aho watanze impuruza kuri jenoside irimo gukorerwa abatutsi muri masisi leta ya kongo ikomeje kugaragaza ko itazigera igirana ibiganiro nayo mu makumyabiri na gatatu nk'uko byagiye bishimanyirwa n'abayobozi bayo batandukanye ubwo yari mu nteko ishinga amategeko mu muhango wirahira rya bagize guverinoma bashya umwaka ushize bibiri na makumyabiri na kabiri perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame yavuze ko Um, yavuze ko umuryango mpuzamahanga leta ya kongo ndetse n'ibihugu bikomeye ku isi bikomeje kwirengagiza inzira zikwiye zo gukemura ikibazo mutekano muke mu burasirazuba bwa repubulika hihan demokarasi ya kongo yasobanuye ko ubusanzwe iki kibazo kidakwiye gukomeza kuba agatereranzamba muzi wacyo uzwi neza ko ari umutwe wa w'iterabwoba wfa wa FDR ni bitekerezo yayo ya genocide hashize imyaka umuryango w'abibumbye wohereje ingabo zawo mu burasirazuba bwa kongo aha niho president paul kagame ahera yibaza impamvu muri iyi myaka yose izi ngabo za roni zitarigera zigerageza kurwanya umutwe w'iterabwoba wa FDR ati mu myaka makumyabiri numunani ishize iki kibazo kiracyahari hashize imyaka 2022 ingabo za loni zoherejwe muri congo kugira ngo zijye kugikora kurwanya fdr n'indi mitwe nta mutwe n'umwe n'abanzi wenda mwe mwabamo uwuzi aho izi ngabo zarwanyije fdr mu gushaka kuzirukana ariko zishishikajwe no kurwanya umutwe bo bita mubi cyane bai mu makumyabiri nagatatu ibi nibyo byabaye muri bibiri cumiakabiri kandi twabwiye aba bantu turababwira tuti muri gukemura ikibazo gice ikindi gice kizatugiraho ingaruka ntabwo ari ikibazo wakemura wifashishije intwaro ni ikibazo cya politiki banze kutwumva nyuma y'imyaka icumi ikibazo cyagarutse ari ariuko ari ariko uburyo buhari bworoshye bafite no gushinja u rwanda uruhare muri icyo kibazo aho niho turi ubu kuki iki kibazo kitakemutse perezida paul kagame avuga ko impande nyinshi zirebwa n'iki kibazo zahisemo kwirengagiza kukirengagiza bitewe n'impamvu zitandukanye maze zihitamo kwibasira u rwanda zirushinja gufasha umutwe wa bibiri makumyabiri na gatatu uhanganye na leta ya kongo aha akaba yasu banyarasobaneyeko yasobanuye ko yaba umuryango w'abibumbye ibihugu bikomeye leta ya kongo ndetse n'impande zitandukanye zihitamo kwirengagiza indi mitwe ikorera mu burasirazuba bwa kongo ahubwo zigakomeza gutera hejuru zishinje u rwanda gufasha uyu mutwe we makumyabiri na gatatu nyamara hariya mu burasirazuba bwa kongo hari imitwe yitwaje intwaro isaga ijana na mirongo itatu nta n'imakuru rero icyo twabwiye ni uko ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo zaje kuba rero zemeza ko zasabye ubufasha rero ubufasha ingabo za sadeke zo mu bihugu bigize umuryango wa sodec kugira ngo babashe guhangana no gutsinzura umutwe wa makumyabiri na gatatu aha rero niho amakuru yacu arangiriye ariko kuri wo tutatangiranye reka tukwibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru yaje kwibandaho muri aya makuru twavuga yuko rero ari ibihano byashyizweho n'ibihugu byo rero bikomeye ku isi harimo bwongereza rero n'ibindi bigize abakemura ibibazo rero ku isi bagize umuryango wa runiga aho rero baje kuba bavuga ko ibihano bigiye gushyirwaho bishyirirwaho ingabo ziri kugira uruhare mu kuri repubulika iharanira demokarasi ya ngongo mu ntambaro iri kuhabera ariko ikitangaje cyangwa se igitunguranye muri ibyo ni uko mu basirikare bagiye gufatirwa ibihano harimo n'ab'u rwanda iyi ni ibara ati vii ihora ibihano ni amwe namwe mukagiye tujya kure tuzajya tubagezaho amakuru uko tujya tuyafite kandi ibintu bizajya bigenda neza cyane kora sabusikurayibu usangiza bagenzi bawe bamenye ibiri kubera ku ibara ati vii